Ntabwo nakubwira ngo ceye ya bari gushagira gutya. Gushagira. Kuko twamara utuntu inshabure tugufi ufata gutya ngena amakenyera arahiranya mbuwe yo urarene nturyama neza. Bakoze cyane. Kuko iyo mbitekereje ubwo iyo iri mu bihozo ahita baza mu maso yanjye bagakara. Imore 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 rwose. Abazungu bakwiye kubakura mu Rwanda. Bakoze amabara menshi. Abazungu bazanye amacakubiri. N'abagome n'abarozi. Aya baratsinzwe. Kiraryama kitazi. Turabagororangingo, turabagariza intwari, turabataramibamyi, turabasana musinga we inyurwa n'amatwi yacu, ngo u Rwanda rukugize intwari, rwogereje ibigarama, rwogeye mu nyambo, intore zireba amaso mahanga murabe. Turota z'iki gihe ntabwo atoye. Guma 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 guma. Tunyuzeho ingamba rero imwe noneho ifite rwose umurindi, ifite umurishyo yadusoreza, nuko rwose nagira ntimuhorane u Rwanda. Ingereza mwiza nyambo weyo urarare neza nyambo we mubitoye imanzi tukuri ubwo anje mu maso ijisho agasa neza arakabura cyangwa binini binini ikigikora kinini cy'ibiboko binini cy'abakobwa we ariko abazungu be banga ntabwo barimo kubakura baza babazana mu Rwanda barabaruzi amabara gusa baratsinzwe niyo tuzi ababiligi se No kuba perezida niyo nawe yabirebyemo abona ku mpande zombi. Mwese bari bakwiye guca abazungu mu Rwanda rwose ntabwo ari beza. Ni abakuru babazana. Dushyire.